urutare rwa rusumo rwa mwanje ni urutare runini rurangwa n'amazi menshi arumanukaho ubu mu masafu araba haraba balana haraba iyo witegereje aya mazi ubona ko afite ingufu nyinshi ndetse urebye nabi yagutwara munsi yarwoho aya mazi amanukanye ingufu zirenze izo hejuru ariko abanyamadini usanga ariho baza gusengera ku bwinshi abahaza abenshi babanza guhindura imyambaro bakambara indi hanyuma bakajya muri aya mazi hari abaza nk'amatsinda abandi bakaza ku giti cyabo uko bari mu mazi bamwe baba basenga abandi ugasanga bari kuririmba ari nako babisikana bamwe bava mu mazi abandi bajyamo abatari mu mazi nabo bari mu duce dutandukanye tugize uru rutare mu mashyamba na hantu bigoye guterera aho bisaba gufata uduti natwo tudakomeye kugira ngo umuntu yurire uyu musozi ari kugitangaje nuko iyo witegereje hejuru ku gasongero k'uyu musozi uhabona abantu batandukanye harimo ndetse n'abagore bahetse abana abo twahasanze nta numwe wadukundiye kugira icyo dutangariza imbere y'ibyuma by'amashusho gusa icyo bahurizaho nuko ngo gusengera munsi y'amazi byerekana ko uko amazi abituraho ari na kwibazo biba bibaremereye bityo bakaza muri aya mazi ngo babiture imana aba bemera ko iyo bavuyeyo baba babisizeyo zimubona aramanuka ku rutare rwa rusumo ahani mu karere ka Gicumbi ahantu rero abantu batari bake bakunze kuza gusengera aho bavuga yuko icyo basabiye imana kuri uyu musozi cyane cyane munsi y'uru rutare aho amazi amanuka ari menshi cyane kurushanga ha mureba bavuga rero yuko icyo bahasabiye imana ngo babasha kukibona ndi Gloria Mukamabano i Gicumbi iyi ni Royal TV